Yo. Tumenyekane tuzabishyire mu ntoza muri interview. Ndetse aha ngaha niho turi kujya gutegurira filime yacu yindi izaza. Ndetse rero rutare rwo hejuru. None turaca hare uri kuyoba. Echa aha ngaha. Cha aha ngaha. Ndetse aha ngaha turi kujya muri kubona turi kugenda gutya. Naho turi gutegura filime nshyashya uzabona ejo nica kuri channel nasobanuye koko. Hazaba hari gushya koko. N'ubukwe. Ngero kinzajya mupinga ibyo avuze byose. Azajya avuga hahiye mvuge ngo hazimye. Uzavuga ngo hashyushye azajya avuga hakonje. Haraza gushya, haraza gushya. Haraza gushya. Nanjye ngiye gushaka iyanjye sirenge ariko mwana. Abasobanuzi nibo bazajya bazana sirenge mu Kinyarwanda. Tujye tubivuga ko hahiye koko kandi ni turaza kurinda izo nkingi tube tubani. Ndaza kuzaharimbura nanjye. Umuntu azaza agira ko shitani. Adushaka izina ndaha abakobwa mu gihe Roki yabise karashika nge nzabika. Amapinki. Ngoja kujya wita amapinki. Amatingi. Amatingi abakobwa mbita amatingi. Oh. Karagatingi karagatingi. Amatingi. Imihanda kuyibona. Nzagafata sha. Aya tuzagafata. Njye mwanga gukina filime ngo namutinya kutazagafata. Njye nzagafata. Ningafata nzajya nitwara utera imodoka yanjye nzajya nyitwaramo abakecuru gusa. Wowe uzajya n'iki? Nzajya nitwara abakecuru. Ni inkumi ndabizi. Nanjye n'abadada nanjye n'abasita bakarangaza. Ukamenya ngo nona no kwingesera gahunda yayiwe n'ubwingesera kundi umuntu yewe n'urambiranye uyu muhanda uno muhanda ushobora kugenda rekomfa uno muhanda ushobora kugenda ukakugeza no kuzimu. Ubona hariya kari agace niko tuzakiniramo na kari akaruguru. Njye yarore nzakinira muri biriya bice munsi y'uru rutare. Ubwo rero ndizera ko ubutaha nitwongera guhura nanone umuntu akazafata imodoka akagenda akayikatisha muri no korosi neza ukora ikase paka hasi byaba ari byiza paka kugenda bigahura na Kanyogote hariya mo hariya n'ubundi ni mu murenge yacu hajya naho ni muri Minora hariya naho ni muri murenge wacu na wa mwana byibuza akaza akanaga siporo hano ubwo akikaraga umuhanda niyikaraga nzakwepa gutya ariko ubwo naza nzakwepa ubwo ngewe nzaba ameze ute ubwo uwazaturuka hariya n'agasiporo bite twanyuze gutya koko come on umugero suza ashobora kuzaha iyi filime koko sinzi ko nzashobora no kuyikina. Umenye ko reka nkubwire rero Rambo iriya filime ya noza ya Fast Blood ajya kuyikina ngo yayishyire muri kampani y'abanyamerika ikoresha filime hanyuma bashaka kuyiha undi muntu babona ari kubikora nabi uri kumva babona ari kubikora nabi babonye bari kubikora nabi arayanga bo bari banze kwayikinamo none babonye bari kubikora nabi uko atabishaka hitamo no kuyikinira byose arabishaka ariko niko bimeze nanjye filime rero kubera ko nshaka kugira ngo nyikinire uko ndi kuyandika ahangaha rero director niho tuzakoresha iri shyamba ryo ryose nakweretse ruguru hano hose wahabonye iri shyamba niryo tuzasorezamo filime noneho bwa nyuma na nyuma bakazadufata filime nsohotsemo muri iri shyamba bari kunyakira hano hepfo ahangaha aka kantu nabaye general aka kantu akameramani vayo aka kantu ka hano. Muri make nyine bakazaza bakanyakira hano, abantu bakaza bagahagarara hano bose baje kwakira umuntu mushyashya, kandi bo general mushyashya mu mwuga, kandi atazahita uba generali bya nyabyo. Ntabwo uzaba uri generali wa pirate bya filime, uzahita uba generali bya nyabyo. Tugahita tuyisoreza aha ngaha banyakiriye n'imiryango nyine bose. Ndizera ko ubutaha tuzagaruka. Ngenda muzaguma mukurikirana filime ngiye gushutingira muri iri shyamba, mwaribonye nariberetse, ariko izaba iyobowe nande? Directed by Steven Chayi. Okay, tuzaba turi kumwe nawe utaho. Nzabashwanya.